Mu buhamya bwagiye butangwa mu bihe bitandukanye byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 abarokotse bagiye bagaragaza ko ari ababahemukiye ndetse bakanabicira babo bagiye bafungwa nyuma ngo bagasabira imbabazi muri gereza ariko ngo bagera mu miryango aho batuye ntibibuke gusaba imbabazi abo bagiye bahemukira ibi ngo bikomeza gushengura imitima yabo kuko ngo bamwe muri bo bagitinya guhura no kubana nabo aba bantu badukoreye ibi ngibi baraduhemukiye ariko ntako ntibizagenda ara tuzaba ahubwo nuko tubabarira batadusaba imbabazi umuntu wabarira utamusabye imbabazi abo duturenye nabo sinumva usaba imbabazi kandi aribo bisha abacu ubwo tuzabyihorera dutyo ariko nta mbabazi badusabye numvise barabafashe baranabafunga nyuma ngo basabye imbabazi muri gereza baragaruka ubu baragaramye hariya ariko ntabaje kudusaba imbabazi ubwo imbabazi ubwo bazihawe na leta ariko twe ntazo badusabye yabada kuzidusaba ariko natwe twakazi bahaye ikintu kitubabaza nuko twe dufite gahunda yo gutanga imbabazi kuko nundi ntacyo byamara ibyabaye byarabaye naho ubundi twebwe gutanga imbabazi rwose twarabyemeye kandi turabyiteguye ariko ukuye ko bagenda bavuga bati kanaka arishe rugize rutayarishe ariko uko nabibonye abishe ntabahari hari abana babo hari abana babo ntaho duhurira nabo mbankuroga babukwabo tukabukwacu kuko twebwe dufite uwacu umwihariko twahunze itandatu narimo urumva nari muto mfite imyaka 14 naje ejo bundi ndi umukecuru aho tibi Rwanda ntitubazi ntituzi n'umuco wabo ntituzi n'iki ntabwo rero twebwe turabatinya ntitubasabanamo ntabwo tubazi ni ukuri kw'Imana niko wajya gusabana n'utabyirukiyeho Aganira na Radio TV 10 uki ya Robertine numwe mubagize urari muri Jenoside yakorewe Abatutsi aho yaje gufungwa nyuma gasaba imbabazi z'ubufatanya cyangwa gusahura imitungo kuri we ngo yasabye imbabazi ndetse ngo ubungara abana neza nabo yari yarahemukiye ahantu banjyanye bwa mbere barahasahuye ntago nari nzi icyabagenzaga nta nubwo nari nzi uko bimeze hanyuma rero ubwo ngubwo basahuye kubera ko ari mfatanya cyaha ni nabyo nasabiraga imbabazi kubera ko nari najyanye na nabateguye umugambi mwe kwica abantu ntazi iyo bajya nyuma rero ako kantu niko naje gusaba imbabazi z'imfatanya cy'ahantu bagiye gusahura hanyuma turishyura mu bishyuye nanjye nashoboye kwishyura urubanza rurarangira nsaba imbabazi uyu munsi tubanye neza naho tubanye neza abakoze icyaha bamwe basigaye mu buroko barafunze uyu munsi iyo duhuye turasuhuzanya mwaramutseho mwiriwe muraho nuko tugakomeza ubuzima busanzwe Perezidante wa komisiyo y'ubumwe bw'abanyarwanda uburenganzira bwa muntu no kurwanya jenoside mu nteko ishingamategeko umutwe w'abadepite Nyirahirwa Veneran agaragaza ko akiri urugendo mu guhana imbabazi kubiciwe ndetse n'abishe gusa ngo ni igikorwa gisaba imbaraga ku mpande zombi kandi ko hari icyizere cy'ubumwe n'ubwiyunge abanyarwanda bagomba kurenga amateka ya jenoside yakorewe abatutsi bagatera intambwe yo gusaba imbabazi cyane cyane ababihamijwe n'inkiko bakaba barabihaniwe baba barangije ibihano baba n'abakiri mu bihano ni byiza gutera intambwe ugasaba uwo wahemukiye imbabazi kuko bimuruhura umutima usanga binagaragara cyane ko abacitse ku icumu bifuza gutanga imbabazi ariko rimwe na rimwe ugasanga ababahemukiye ntibatera intambwe rero ni urugendo ariko twifuza ko rwakwambukwa neza na buri ruhande ari uwahemutse agatera intambwe yo kwegera uwo yahemukiye akamusaba imbabazi ari n'uwahemukiwe akagira imbaraga kuko bisaba izindi mbaraga zo kubabarira uwamuhemukiye ibyo rero tubishishikariza abanyarwanda duhagarariye kandi ni urugendo rugikomeza twibwira ko ruzarangira neza Mu bushakashatsi buheruka bwakozwe na Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge harimo no gukora inyigo zigaragaza ibipimo by'ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda mu mwaka w'2020 ubushakashatsi bwerekanaga igipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge cyari kuri 94.7% kivuye kuri 92.7% mu mwaka w'2015 na 82% mu mwaka w'2010 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ni ikimenyetso simusiga cyerekana uburyo ubumwe bw'Abanyarwanda bwari bwarashegeshwe ku rwego rukomeye ku buryo ari n'abatekerezaga ko igihugu kizaguma mu rukurikirane rw'ubwicanyi n'urugomo kw'imyaka ndikurikirana ibi byatumye leta y'u Rwanda kirenga ingamba zitandukanye n'uburyo butandukanye bwo kongera kunga abanyarwanda hashyirwaho komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge gahunda ya ndi umunyarwanda kugeza ubwo kuri ubu hari na ministeri ishinzwe ubumwe bw'abanyarwanda ndetse n'uburere mboneragihugu Yusufu ubona bagenda Radio TV 10 mu ntara y'Iburasirazuba